Je vais vous dire que je vais vous dire. Inzobe
niyujyana kuri muhazi cyangwa ukayijyana ku gisenyi urumva utazisonika sha ngo nujye gukinga kwa vuba gira vuba sha ko bravo kawa naga bari sa ariko nacyo ubyiga ariko nibaje kukubyira ngiye ntabwo uzi ko abakobwa muri no minsi babakwa inka ndabyumva uzanye imitoma rero umuntu w'inka abaraka gusho uramubwira ati woho usa agashu urumva atabyumva ukayiturenza ngo usa nkabihogo ukayiturenza ngo usa n'isimi akarusho no wamubwira ngo usa nk'inyana usa nk'umutavu byane bavuga ngo ufite amaso ameze nk'ay'inyana iyo niyo mitoma ikora gusa se imitoma ni myinshi ariko iyo yo nuko kuko ari mu muco nyarwanda ni mirazma none se ubwo nta ndwo wahindura itungo byibuze ukajya nko ku ihene umubwiye ko asa n'amashunushunu y'ihene ntabwo yanyeme wigeze ubona ahantu bakuku ihene kuva wabaho genda umubwire ngo umva cyangwa wenda umubwiye ngo usa nk'icyansi sha reka bro ntabwo ngiye gukorera ngiye nzaba mushyi amashunushunu y'ihene nta kintu cyo njye nkubwiye cyo uramukuzanya amashunushunu umuhungu wacu mama nayo kibyumva nanjye ndaguciye nubwo tuvukana ati pu weho ibitoma nakubwiye n'ibyo kategori n'iyo ok nayumvishe usa nabihogo usa nagaju usa n'inshushyu usa inshushyu nigeze nikubwira rusine sha rusine umva rero ok tugaruke kwanza amasokisi yanjye wayabonye tutaravuga ibintu byinshi kuko namwe kwirwa nambarana nawe nawe amana ameze nk'atanga ujye umenye kumera siga kora siporo wasanga abayana yavaye ariko gituze kuva rya twa makinga sha kinga vaba acyo yego we mbega abandi babyingora bya sinkuri nakubwira kubura ntacyo wamfashe we yesu we ati we niko sha ehe uri buka imitoma nakubwiye yose ndayibuka urayibuka noneho munzaniye muzaza indi za ingungungu z'amahene ngungungu amashunushunu nayikubwiye ku yose ikurikirana umenye bya byicuna kubwiye bari abantu bababona igikara inzobe none urabona imibiri yombi tubajyanye sasa mu birunga mu birunga none twagiye none unyibutse rero imitoma yose ukundi bikurikira nayikubwiye nk'umuntu nanjye wagiye yumviriza ahandi hantu rusine gaju bihogo maso y'inyana ariyo umutavu sha rusine maso bihogo umutavu maso y'inyana ni inshyushyu nibyo nagiye nta nshyushyu nigeze nkubwira pardon we urumva twagiye none ubanza ubarebe neza ese ubu ngugiye kuzana nako urabyimenyera ahubwo urimo ukumitira mu ngendo mwiza muri bo ukaba ari umereza mbona sha bose yewe rwose ahubwo ugira vuba mbwire ngo uriteguye nditeguye ariko ntacyo mfashije none usasa igikurikiyeho mu gatebo kamwe hariya bose se bose bose icyo uzana ni icyo nuzana ni mbi urayirya ndimo none umuntu kibera iki buri kimwe kiratanga cenze wakabaye wamusomye nko kwitama wewe system is fresh is fresh mbo nyine ibihogo uri maso y'inyana uri inkyushyu hako yusi ikirwaye ubwo se utaye turuka ase system umva ibintu nunza iyo nkuza ni imitomo kamwe ngo ndu mu rwayo ubwo urumva utekereza tereta abandi ngiye sinwitaye ntacyo kandi mukumva ratasije uri bihogo uri maso y'inyana uri musa nabera ariko no muntu niyasaze kubanza yanyuheje kubanza yanyuheje bamujyana indero imitoma yose wambwiye yose ibaye iki amazi bendaga no kunkubita nagiye nyitondeka neza uko ayimbwiye musa nabera uri imfirizone muja wa mariya dusaba imana dukunda imana yose ariko bendaga no kunkubita gicucu gusa nakuze ubusa ngize injajwa muri makeya nakubwiye ngo weho imitoma ngiye wayitondetse nkuko nayikubwiye ugira ubwenge buracyari no kunkuba ndaje rata bebe nako bebe wawe urumva njye nibyo nshaka kukubwira urumva weho nakubwiye ngo tegu ariye bwa mbere wikunda ko wagiye nabi wagiye ngo umusa nk'inyange ngo umusa nk'amata ngo umusa nk'imfi imfirizone niyo kwandi umva none usubire mubwire ngo uri umunyonyo sha urumva mubwire ngo wowe usa urumva ntuzane ngo ibintu byo kuvuga ngo usa nka vigo usa nka wenji wacu ntabwo wampindurira ho gakeya kuko imitoma yose twayikukumbye nyine imitoma nongeye kuguhindura ukuntu umeze ngiye kukubwira gutya uhita usubiraho ugiye uhita umubwira ngo usa nka makeri nka makeri urumva utuntu twiza mani wowe uri kumuraga noneho urumva wangize wowe numva byanze
Ja, akusibiranga gute. Ntabwo biri bwanga. Usa na make. Usa na makeri. Makeri n'inyo. Nawe nyoko bya mube. Kwiwe usirwa. Ako ni yasoze ma. Numunaje bwa mbere bamubiye kuri ara. Uzi none ibibaye. Ndamubwiye ngasa na makeri. Mutsana nyo. Ni kigurje miri. Nakubwiye ngo ugende umuhereze makeri sinakubwiye ngo ugende umubwiye ngo asa na makeri. Wabwiye ngo umubwire ngo asa na makeri. Ariko kuki umva ngiye kwanza kubwizo mpamvu. Uri gutinza sport zanje unkuramo amagambo y'ubusa. Ayo ni amagambo y'umuntu. Ese ngaho mfashe. Jana ni ipe. Ngufashe. Ngo ugende umbere urugero rwiza ubikore. None ngiye kujya mu. Nuva yo ndahitangira unanjye. Njya nkwemeze. Ndaje sha. Umva se ariko mwibutse ubuke ko ikibazo ni cyanjye kibazo ni cyanjye. Ujye ukora byose abari ngiye ubikorera. Ibyo uri kumbwira byose ni ubusa. Reka ngende sha. I'm going to go to the house. Ubona ngo muri kubibona ko ngenzanye n'amafaranga. Umva se ngiye narababwira projet mfite. Iki gihugu mfitemo projet na n'udu projet. Ukora umukire. Mundi ibi neza ariko. Ubu ntabwo mwanankunze munanyishimire we. Munanyishimire ariko. Ngiye kubyiza. Umva aho bigeze. Ngiye ejo nzaza. Ejo ndahura sibyo. Ejo ndahura sangane. Agasaka ariko kose ndahari umunsi wose. Nari. Umva. Wabibonye ko byaciyemo. Byaciyemo ubusa ubu bikoze ute se mbwimva. Bamaye rendezvous y'ejo. Ibindi tuzabivana ngo nkomereje aho mu gasport. Akurize ko wamwibukije ko ari njyewe. Tuza shandaje. Je kumbera ikirumbu cy'iki gihe umbaye nka babakobwa babandi nirwe mbona hano ku muhanda nango byombo byogeje aba masaha ari gukuriraho nacyagiteguye ngo ino hano ngutume ibintu byo guteka dore ubu ndi no kwibuta amasaha yafashe gacye amafaranga ajya kuzanira ibintu byo guteka hakusema iyo tumaze amasaha abiri dutegereje umuntu wambwiye ko mufitanye gahunda ubwo ibyo bintu bari ibiki tuza shari buze ndabizi we kandi wambwiye ko mwahanye gahunda bizi neza we umukobwa umwari mwiza w'u Rwanda yarambwiye ko ejo nk'izisaha turi buhuriye ahangaha wikihutisha ibintu rero utegereza araza sha reba nazindukiye nubwo resamo tubaye isamu nani twicana kandi ngo umuntu waramufatishije nabonaga mwasetse yewe mwasamaye biriya bintu asundi wabingiremo buri njye kumwikorera se basi ubu twicare mpaka butwiriyeho ngo ndategereje ubundi byose byishwe nawe njye nkwigisha kuva kuri A kugera kuri Z nkubwira ngo tangira uku umusuhuza uku umubwire gutya urangije uragenda ngusaba nk'amashunushunu nigeze mbigutoza ngo arambwiye ngo ngende umubwire umwana ngo asa na dekapu uko wigaragaje nuko nigaragaje biratandukanye reka none ntazagenda bifata bihuze none turebe ikintu bibyara nzuga ibyo bihure n'ibyo rugiye kumbwira ngo wanyirariri ngize ukuri nibara nambeshye ngiye mbyano nitaye umva rero Emery ahubwo mfite kandi gatekerezo gambiriye ngo byaciyemo ariko tukamubwira kandi gatekerezo reka tujye kumushimuta uwo muntu ukunda we wamushimuta umvasha ikibazo cyawe igitekerezo urakica ushimuta we turamushimuta nurangiza weho uze uje kumuhuza uri intwari ye uje nka curuburu pande mana we bahubare urumva weho sanje data ari walai we nakikubona nikumva ngo bahubare ndahita mweri miyaga ibiti bizamuke no we urahitwa kanagira rugegege yahita bafungura ahita abona ni we wakintu we none data ye Wounding your own kind of jig, if I need to take or with a yak, could take you to some channel, humble. Now, good, thank God. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
ngo baricuru burupande ndagutabaye wa murukundo ndakundana na nyirabo.